Abantu bose ababyeyi abagabo bose babafashije
Nindagufashije gusobanukirwa ayo majwi. Nyine nabajije mama, ndetse mama yuko ndyamye haza amajwi nkayabona ku bikuta nayaha. Mama yambwiye ngo ni Imana nyine iza, nyine Imana iba yagutoranye hakiri kare. Mama sarasenga hawe? Mama mama arasenga ariko nuko mama arasenga. Imana igiye imuhamagara agasengera Imana akayisenga, ariko hari igihe Satani nyine ategera ahantu henshi akamunzira. Ariko mama ibintu yansezeranyije nishimye, ubu yaretse inzoga na nzoga yakongera kunywa. Kuko kunywa inzoga kwa mama byakubabazaga? Yabimbwiye aravuga kuva mbonye ibitangaza by'Imana nyirongi yakunyuzaga mwana wanjye. Uzamenye yuko igihe ikintu nagushejeranyije kitasohotse nyine. Uko ubona yandi ayiwe mvaraga bakishya tuva bingoye. Yego mama ntabwo usongera kunywa inzoga kandi nawe ntabwo usongera kubabara, sibyo? Ndashaka kukubwira ko ngukunda kandi hari abandi batanzi ni bagukunda. N'uyu mutungo turabona ko yakugura imyenda myiza, natwe hari izindi twakuguriye myiza, sibyo? Tukubwira ngo kugura Imana iragukunda. Kandi ntabwo bigira ndashaka kugushimira kubera ko wizeye Imana kandi ugasenga, sibyo? Kandi nagushimira kuba kabukiriza, sibyo? Kandi ndashaka ko uzajya kwiga, urabishaka nawe? Ikatinga cyane fatira kwiga kandi uziga amashuri menshi, sibyo? Urabikunda kwiga, mfite n'udutabo nakuguriye, sibyo? Utu dutabo abana bose baduheraho, uzajya wiga hano harimo agatabo nzakwigisha no gusoma, sibyo? Na mwarimu azakwigisha gusoma, ntuzagira ikibazo na kimwe cyo kwiga, sibyo? Siba bisabye Imana, sigusubije? Aka gatabo rero karimo urumva nzakwigisha nanditse ngo Mary and Joseph, subiramo? Mary and Joseph. Siko uzi no kuvuga Icyongereza? Uzamenya, sibyo? Uzajya kwiga. Ndashimira uyu mutondo kuko yaduhuje, sibyo Sheri? Hanyuma rero twebwe hano mu kantine wawe tuzajya tukwishyurira ishuri igihe cyose ahantu hose uzashaka kwiga, sibyo? Tuzakwishyurira ishuri, twakugurira na marete. Urabikunze?
urakunze urakunze hanyuma rete ni yawe uzajyamo ibikoresho byose by'ishuri amakayi amakayi umutungo yaratubwiye ngo ugomba kwiga si byo kandi araza kutubwira ukuntu byagenze amakayi yose ni ayawe turashyiramo n'amakaramu si byo uraza gutaha uyihetse si byo hanyuma rero warafuze ngo urashaka kuzaba umukire urashaka kuba umukire ndashaka kuzaba umukire hanyuma nafasha mama ibintu byose nabimufasha ari umukire nkamubakira inzu ya etaje imodoka nawe ubwo ugiye kumfasha urakoze kibondo si byo uzafashe n'abandi bana kubera yuko iyo umuntu abonye neza nawe ayigeza ku bandi bana ndashaka kukubwira ngo uzakunde gusenga ariko uzakunde no kwiga si byo kuko ku myaka yawe ikintu mbashaka mbashaka kwiga nkarangiza amashuri ariko mbere yo kwifasha nkafasha mama nkafasha abangire neza bose ariko ukaniga ukaba umuhanga mu ishuri nayizemo yarangiza yose ukiga amashuri uranyemera se ko nujya kwiga uzabera imbere uzabitsinda uzajya ugira igihe cyo kwiga ugire n'igihe cyo gusenga si ukuri ukuntu ndirimba nagiye ku ishuri nanjye ndiga hanyuma rero umaze kwiga niga no gusenga imana yadufasha si byo ijambo ry'imana baravuga ngo koza umwana inzira akwiye kunyuramo azabwira asaza akikurikiza numara kumenya gusoma nzakakubwira bibiliya si ko bimeze sajya witwa nde kutatubwiye witwa anje ishimwe se muvuga imwe muri banga yahabye ubu niwe turi abana cumi na babiri naho abonye batatu abandi babahe anje abandi baba kwa mama wa mama hari n'abana na papa wabo ni byo basanze batatu ndetse ko ari batatu bavukana menshi cyane so warakusiya anje uburyo twahuyemo navuga ni uburyo bwantunguye hari umugabo tuziranye nyine wahariye mu bice by'iwabo yarampamagaye arambwiraga n'akana umusaza we azi ngo kuririmba indirimbo za Diamond cyane kaze no kubyina arambwira uzaze umukoreshe interiyo arabinsabanye umwaka basi mbona ari iwabo ntabwo agiye ntabwo ameze neza uzaze wenda tunasabe ubufasha tuyegare ikintu icyo gihe naragiye njyayo ngezeyo nsanga wa mugabo ni nk'iby'imana ikora nk'iyanje avuga wa mwana agiye ku ishuri umuhungu anje n'uruhare turagenda turahagera turicara umwana turamubona ndavuga ati rero gusa turagenza gutega atashye arambwira ati ariko hano hari akandi kana gahari kazi gusenga ariko bagatumye amakara yari yarebye kugura amakara yo gutekesha aragenda atinda iyo amaze nk'iminota 45 ndamutegereza turabona reka tumutegereze reka tumutegereze tubona araje abantu nguyu nawe gutya ntabwo bari gusenga abantu bari gukoresha gusenga urabona ko ari umwana nyine umurebye kugira ngo ari umwana arambwira ati wowe tugende tugerageze ndabwira none umwambike asaga nk'ukuntu nawe umwambike bambwira nta muntu uhari ok basi niyoge mu maso agenda asa neza yoga mu maso turagenda tujya gukora hirya turicara dutangiye gukora nanjye yarantunguye uburyo yasenze mu byarantunguye cyane arasenga ndavuga wabwirwa umwana ahita ambwira ngo aragukunda nahise mvuga ikintu ndibuze kugufasha kubera ko dusanzwe nk'umuzi ndashaka uburyo bwose ndibuze kukwereka ikiganiro twagiranye reka wenda ko hari ikintu gishobora kugufasha umwana na nyine twahuye mugeni yari agiye kureba umusaza we nahise nkura na nyine nuko twahuye nuko nakomeje nyine kugenda mvugana na mama we nawe uwo mugabo wari wanjyaniyo kugeza no mu gitondo nyine ugiye kuva mu mpapuro kugeza mbere y'umuntu kugira ngo mugire amasaza y'umuntu
byagenze kugera muri make ntabwo rero nari nagiye kureba nari nagiye kureba umusaza ariko ku byo Imana ikora umusaza yagiye ku ishuri aje niwe wagiye kuzana amakara kandi atari buhita atubura aje si ibitangaza by'Imana Sibyo uzayikorera n'abandi hanyuma rero ushaka yuko uzaba umuhanga ku ishuri sibyo ukubaha ukagira indangagaciro z'abana b'Imana ukubaha ukiga igihe cyose uri uwa mbere none ibisembo ni uwa mbere biba byiza niho umuntu ashobora kuba ari umumaro mu gihugu ndetse no mu bwami bw'Imana sibyo kandi izo etaje uzazigurira mama kandi ndashima Imana uko byakunze sibyo urakame keza hari abana bashobora kuba badukurikiranye hariya wenda tugire icyumweru cyiza cyo kuganiriza abana ukabona umwana mu rugo ararya akamena ukabona umwana mu rugo urarya ntiwandure ukarya ukumva ko ari ibisanzwe ariko Ange yigize agira igihe cyo gusonza si byo Ange ukabona ibiryo ariko ukagenda ukisengera mama iyo atabonye ibyo kurya byacu arajya mu cyumba akifungira n'akarira akarira kugeza igihe umwana amuhaye amafaranga so niba wicara ukarya niba uri umubyeyi ugirirwa ubuntu bwo kubona ibyo kurya no kugaburira abana ntabwo ari buri mubyeyi wese ukabona umubyeyi afite agataro ngo umusuzuguru nicyo nkunda kwigisha abantu ugaca ku mubyeyi uhetse umwana atwite n'indi nda afite agataro yo gucuruza iyo mineke ukamubwira ngo ukigireyo ntabwo ari byo kuko iyaguhaye niyo yabimye kandi yabahaye niyo yakwimye tugomba kubahana tukumva ko mu isi tugomba gufashanya urumva Ange abona agahinda ka nyuma n'umwana wese ushobora kuba nkurikiranye ntuzongere kumena ibiryo nuzajya unarya 7 days ukarya iminsi irindwi ujye ubwira mama ngo mama reka tujye gushaka abana batabonye ibyo kurya tubagaburire nicyo kintu nakwifuriza niwo mugisha nagusabira niwambara neza Ange murumva yuko yari yabuze uko agenda kubera ko nta myenda agira sibyo Ange ariko ntabwo bisobanukira ugiye kubona imyenda myinshi myinshi ndetse ugiye uhana bamuvukane sibyo urishimye nishimye cyane mubwira kunejeje so ntukabona ibiro abana bawe bambara ngo mujugunye imyenda cyangwa se ngo muvuge ngo imyenda niyo mu rugo Ange byamubera umugisha wamugurira agakanzu keza mwakwiga gutanga si na hano gusa naho utuye muri quartier sibyo naho utuye muri quartier burya hari ikintu nahoze ngira abo dukorana ndababwira ngo muri quartier yose haba hantu ita kwa mukire noneho kwa mukire na mukire afite aho yita abakire ariko kuki Imana yakwise kwa mukire n'abandi bakakubona nk'umukire ntabwo ari ukugira ngo urye uture umubi uryame ubyo ukugende nyamara ibyo dushaka ku isi byose tuzabisiga ariko se tuzaba dusize inkuriki imisozi byaba byiza ko dusheyaringa impamvu tuba dukoze amateraniro nk'aya cyangwa ibiganiro nk'ibi ntabwo ari ukwibonekeza ariko ni ukugira ngo dukore ariyo materaniro nahisemo kugira ngo tubashe kubabwira tukubwize ukuri niba ubona ko ufite imyenda myinshi niba waba ari itanu fata umwe ushyire umuturanyi niba ufite ikiro cy'umuceri dusheyaringe dusangire nyaboneka ndakubwize ngo imirimo izaduherekeza umwana nk'uyu ngubu ndatekereza ko ntibonere yasengesha numvishije umutima wanjye wi mana we numva ndashaka kuvuza induru ndavuga muretse umwana usenga imana ibyo ari byose usenga imana ngo mana uzampa imyenda si byo ujye uyisenga uyu munsi imana yaraza kubaha ibyo kurya imana yabahaye imyenda sisamashimwe yamana wabwiye ngo uzaba imyenda urayiguhaye yamana wabwiye ngo uguhe ibiryo uyu munsi urabitahana mu rugo wabwire ngo yamana nasenze mbazaniye ibiryo nje kubagaburira njyewe Ange umukozi w'imana uyu munsi urimo kubona mu bana
noneho n'ikindi gihe uzakomeza bize ndetse Imana izarabahana inzu si byo twemewe dusabiye imigisha nawe Imana izabikora rero ariko uyu munsi hari ugomba gukemuka ibindi urayibonye kandi ugiye no kujya kwiga ese ni ukura ahabwira rero nurangiza uziga iki uzaba iki nuva mu ishuri ndabizi ko uzaba pasiteri hanyuma se uziga iki nyine mu ishuri ry'umuntu w'umuganga umuntu akaba umusirikare wowe uzaba iki njyewe nzaba umuganga njye ngira umwanya wo kuvura ngira umwanya wo kujya gusenga ariko nyagasenga gusenga mama we kandi yeho hanze aniverseri uzi icyo ari cyo aniverseri hari igihe barimo ngo happy birthday to you urakaza ko arimo karibu twumve Happy birthday to you, Angel. Happy birthday to you. Uyu munsi mwiza. Happy birthday to you. Ugira ubona abandi babiririmbirwa ukumva bikunze ntabwo tukubaze ukabona gato bakamuha gato bari bari gukatira uzi uburyo imera bigeze hiryaho ntabwo uzi gato ntabwo uzi uburyo iryoha ntabwo mbwize ukuri ntabwo wari warya kuri gato uba wumva nawe bayiguha noneho ama birthday cyangwa se ama anniversary cyangwa se iriya myaka yose twebwe twabikoranyirije hamwe uyu munsi urashaka gukora anniversary turishimye turashaka gukora aniveseri tukaguha gato tukayigukatira tukayiguha si byo aha noneho rero baduha akanya gatoya tujye kwambara imyenda tugaruke muri aniveseri aha you guys babwire ngo ndabatumiye muri aniveseri yanjye ni mu kanya gatoya ubuzima bwanjye burahindutse sinzongera kuganya nanjye ngiye kugira aniveseri ngiye kwambara ikanzu nziza ndabatumiye ngiye no kurya gato namukara